Iki ushaka iki? Mezi igare ryanjye, mezi igare ryanjye. Igare ni iryanjye. Mpereza. Wowe cyabaye. Mpereza man igare ryanjye. Mwongere musangire Mwoza gutwara amagare y'abantu. Mureke ariko, mwihorere, mwihorere. None kwishyura. Ariko sha, umva, va niko va muri umva, have guma have va muri kurwana, byagenze gute? Byagenze gute? Byagenze gute? Genda umunyamakuru. Uri Genda umunyamakuru. umunyamakuru, genda umunyamakuru, genda umunyamakuru. Ukorera nde se? 77. Byagenze gute? Byagenze gute? Hoya, byagenze gute? Byagenze gute? Wowe 77 tuve. Nyine byagenze gute? Wese waje kudukamera. Byagenze gute man? Aje kudukamera. Mpereza igare ryanjye, man. Byagenze gute? Wandekuye mwana, ukandekuye kuri Ko mbona muri gufatana mu Ese ijosi? wandekuye? Wandekuye? Mpereza igare ryanjye, man. Wandekuye mwana, Ko ukamera. muri gufatana byagenze gute? Wamaye. Ko mufatana? Ni saa 8:30 z'amanywa, 77 TV dusanze Ernest na Eric bafatanye mu mashati, nta kindi bapfa usibye igare, aho Ernest avuga yuko Eric yamutwaye ibintu byiwe byose ndetse harimo n'igare. Ubwo babanaga mu nzu igihe kingana n'amezi 5 yose, Ernest ati: "Njyewe nagiye mu kazi mu gitondo, siga Eric mu nzu, hanyuma ngarutse sanga yakoze amasuku." Ubwo bivuze yuko ibintu byose yabitwaye, inzu yose akayisiga yera nk'uko Wibagije ko twabanye se? Ntabwo bikunda mwana, ngaho ngwino nawe wumve. Ngwino nawe udukize wumve ukuntu ibintu byagenze. Ngwino wumve. Ntabwo wantwara igare. Umva, byagenze gute ko Ukuntu byagenze. Byagenze gute? Wowe 77 ntabwo nshaka Byagenze kukumva. hoya, nta Oya, kibazo, reka ushaka dukize, ntunyumve. reka dukize twumve. Nushaka ntunyumve. Byagenze gute? Byagenze gute? Ukuntu byagenze. Byagenze gute? Nari mfite rero gare nigereye, ahantu nari nigereye. Uyu nguyu tuba turahuye, sinanamuzi. Aho atangiye anyambura igare. Ndibaza, uranyambura igare ni iryawe? Ngo nta n'ubwo unzi. Arari kwambura Ntabwo njye ntabwo nkuzi ntabwo yese. ari kwambura Nkuzi yese. ntabwo. Urashaka kuntwara igare Ntabwo ryanjye? nkuzi. Twabanye amezi Njye ntabwo nkuzi. 5. Njye nabonye igare. Twabanye. Hoya nyine, arari kwambura nkande. Oya, merci. Oya, ari kwambura nkande. Ntabwo byakunda. Ryanjye wewe, jisho. Mvira ku igare. Mvira ku igare, man. Man, ndagukubita. Ndagukubita. Wankubise se? Wankubise. Nkukubite, reka dushyire hasi. Kirasigaye, kirasigaye. Reka turishyire hasi. Ndikwigendera mwana, Nkukubite. Ndagukubita, bro. Genda nigendere mwana. Ute kumbangamira. Ntabwo iri Wate kumbangamira mwana. Wate kumbangamira. Ase mubaye iki? Wate kumbangamira. Bigenze gute mwebwe? Bigenze gute mwebwe? Kumbangamira. Bigenze gute mwebwe? Ndakwa kumbangamira mwana. Umigare nigendere. Nyine muri gupfa igare, muri gupfa igare mwa. Kura izo kamera zawe nawe, vavu. Kamera ntabwo nzikuraho. Kura izo kamera Kamera zawe. ntabwo nzikuraho. Kura izo kamera zawe. Ushinzwe iki? Ahubwo muve mu nzira, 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 muve mu nzira. Kamera ntabwo nzikuraho, kamera ntabwo nzikura. Ahubwo mwebwe byagenze gute? We, ngende umunyamakuru, ngende umunyamakuru. Byagenze gute? Kuva mu bantu. Uretse, byagenze gute? Wowe kura izo kamera zawe. Byagenze Kura izo gute? kamera zawe. Byagenze gute? Byagenze gute? Byagenze gute? Yewe, nari Wowe ushinzwe iki? Wowe Noneho ushinzwe iki? ndi kwifatanya n'igare nigendeye nyine ahantu. Uyu muhungu tuba turahuye, avanga igare n'irya ararinyambura. None ararinyambura gute n'iryawe? Hanyuma wowe uramwambura. Uretse have, buretse kugenda, buretse kugenda, buretse kugenda, buretse kugenda, buretse kugenda. Oya, byagenze gute? Byagenze gute? Byagenze gute? Kura izo kamera zawe wowe. Ntabwo nyikuraho. Byagenze gute? Ibintu bimeze bite? Byagenze gute? Ibintu bimeze bite mwana? Ibintu Byagenze gute? bimeze Byagenze bite? gute? Umva, Mwana, itonde. ndakurira igare. Oya, itonde, Kuri iri itonde. gare, papa. Byagenze gute? Mwe mwe kuri mwese. Muri Oya, byagenze gute? Ako bari bari kure, bari kure. Aya ni amafaranga Wari kwigendera mwana. yamvunye, papa. Umva, buretse. Watse. Kuri iri gare. Umva, mureke ibintu byo kurwana, mureke ibintu byo kurwana. Byagenze gute? Byagenze Muri kuri gute? iryo gare, papa. Ushinzwe iki? Oya, ngende umunyamakuru, kandi iyi nkuru ntabwo igomba kuncika. Mwana, igenda. Parika igare aho ngaho, parika igare aho ngaho, parika igare, rifate, rifate. Vaya hano nawe nyirari, vaya hano nawe nyirari. Ubundi muhagarare hano, muhagarare hano. Ibyanyu bimeze bite? Njyewe uko byagenze. Ibyanyu bimeze bite? Uko byagenze. Njyewe nari mfite rino gare, ndi kwigendera nyine ahantu nari nigiriye. Uyu mujama aba araje arifata ngo nirye. Hanyuma? Ndamubaza ngo iri gare ni iryawe, ngo ni iryanjye. Ehe. Kandi iri gare nanjye waryiguriye. Niwe waryiguriye? Nijye Hanyuma waryiguriye. wowe ufata igare ry'abandi. Uyu mujama Bimeze bite? twabanye amezi 5. Amezi 5. Nagiye ku kazi, nyifite akazi mu kibuga cy'indege. Maze ubundi nagiye ntange, urabizi abajenti tuba twagiye gupagasa. Nsanga umujene rwose yimutse. Maze ubundi nsanga rwose akagazi twari dufite. Ushobora kuba utazi, ariko uyu munsi Ni uramenya. ibintu byumvikana. Nyine Ni ibintu mwana. dushaka kumvikana twebwe. Njyewe nari kwizamukira. Mfite rino gare nigiriye ahantu. Noneho uyu nguyu tuba turahuye. Ashaka kugira ngo ayinyambure. Ndibaza Ufite ibyangombwa byawe kaka? Ndabifite mwana. Wowe se kukiva Muve mu nzira ahubwo, umva, va mu nzira, va Wowe. Wowe igare urarimwambura ushingiye kuri? Njye igare impamvu ndimwambura ni uko twabanye mu Njye nzu nabanye nawe amezi heza. 5. Twabanye Mwabanye heza. mu nzu amezi Twabanye 5. amezi 5. Muzane iryo gare mwese. Wikirengagiza. Muzane iryo gare mwese. Muzane hano iryo gare. Utamumera igare, utamumera igare. Rata papa. Reka nigendere. Ariko Iri gare ni iryanjye. n'iryawe se wari kuyahemba. Iryawe gute? N'iryawe Reka kandi ceceke mbanze Nyine reka mvuge. tubwire, umva tuze. Ceceka mbanze Oroha mvuge. tubwire, oroha Reka tubwire. mbanze Ntabyo mvuge. mubwira, Iri gare mwaba ntabwo muri watwara. Oroha tubwire, Iri oroha gare ntabwo Wamure watwara. kuri iri gare nkigenda. Oroha tubwire. Iri gare ntabwo watwara. Kubera iki? Ndarahiye n'imbere y'Imana ntabwo watwara. Byagenze gute nyine? Iri gare Byagenze gute? ntabwo watwara. Nisi byagenze bite kugira ngo mve Umva igare rata ryawe? papa. Byagenze gute? Iri gare twabanye amezi 5 no Njye mbana nawe se. Maze ubundi Utuje atubwire ariko. Ngiye ku kazi, siga umujene aryamye kuri matera zanjye, mugaburira yicaye ingegera, yicaye rega nta n'ikintu yamfasha. Akagazi irakagurisha, sinamenya ibyo ari byo. Arambeshya ngo gaze ngo yayigurishije. Maze ubundi njyewe nazi Ntabwo yuko nahuye nawe, ntabwo nigeze Ntabwo ibyo bintu, reka mbanze Ntabwo nabanye nivugire, nawe papa. mwana kuri gare. Reka mbanze tubwire, reka nivugire. Watse kumbangamira. Reka mbanze nivugire, papa. Iki se? Maze ubundi kumbi gaze yayigurishije 8000, ajya mu bakobwa umuswera. Ndi kuri gare. Banza umve Ese kuri wande iri kuri gare, gare. banza urive, Ndi banza rivaho, urive, ndi banza urive, rivaho. banza urive, Ndi rivaho mwana. Maze ubundi Ntabwo usanga ubundi yanimutse umunsi ukurikiyeho, yatwaye matera, yatwaye byose, ibikoresho Njya kuri byose gare byari nigende biri mu mwana, nzu. ndi kuri gare nigende. Amaze kubitwara, Kuba mushaka kugira ngo mukine. Ndamuhiga, ndamuhamagara kubera ko nari mfite namba ziwe. Nkajya muhamagara nkasanga ngo ni kompoze, namufata. Okay, nta kibazo, reka twumve n'uyu nguyu. Wowe ku ruhande Njyewe rwawe uko bimeze byagenze. bite? Wowe ku ruhande rwawe Njye nari ndi byagenze gute? kwigendera, ararora nigire mfite rino gare. Hanyuma? Noneho uyu muhungu tuba turoheye, sinanamuzi pe, ni ubwa mbere nkubonye wowe. Ubu raje rero aza afata igare ryanjye ari inyambaro yambaza kwigendera. Ndibaza wikumva noneho kabeshya ngo njye nabanye nawe twahuriye se. Byagenze gute rero sasa? Twabibonye, dore ukuntu Byagenze gute wowe nk'umuntu wari uri ahangaha? Aba Byagenze bahungu uko ari babiri ngo barabanaga muri ghetto. Urabizi neza ko babanaga? Jewe ibintu jewe ndabizi neza. Byagenze- Babanye amezi 5. Abajene si iby'igare byo, sinzi ukuntu baryiguriye n'ukuntu barigurishije, ahubwo nuko mbonye bari gushwana. Ariko cyane cyane umuntu wakundaga gutwarira igare, dore n'uyu muhungu njye Ariko si igare yanjye njye Njye niwe wakundaga kuritwara, njye niwe Njye nararyiguriye. Njye niguriye. Jewe rwose ndabazi, urabizi ko twabonaga mu gipangu. Ibyo nibyo njyewe nzi byonyine gusa. Nabanye nawe. Ibyo nibyo narizi byonyine gusa. Uretse Ibyo nibyo narizi. Oya, uretse kugenda, uretse kugenda. Oya, uretse kugenda. Oya, Ariko se n'umunyamakuru wa he? Mbangamira ko Umva, umva, waburetse kugenda wowe. Umva wowe niba mwarabanaga, Ndakumva njyewe. niba mwarabanaga, nyiri gare nkawe nyine nk'umuntu mwabanaga. Uyu se arabizi nawe, wasanga wenda wasanga Aba bantu dore uyu yari umusekirite. Wasanga uri Uyu yari umusekirite, urumva akorera hano hafi aha ngaha. Uyu nguyu ikintu yakoraga yari umunyerondo. Yari umunyerondo. Uyu munyerondo rero niwe wajyaga ku kagari n'igare akadusaga ku wajyaga kagari. ku kagari. Njyewe ibindi ntabyo nzi njyewe rwose, cyangwa sekirite n'abanyerondo. We njye nawe ngeze mbana nawe. Uyu yari umusekirite, uyu yari umunyerondo, ariko uyu niwe wagatwaraga cyane. Umva nyine wowe. Uyu niwe wagatwaraga cyane. Umva wowe. Umva wowe. Urumva kandi basanzwe bavuga ngo wowe uri ikijura Ikijura se njyewe n'ibitoki by'abandi ngo niwe wabyibye muri karitsiye. Mujye kundeka. Njyewe nta n'ujya ngo sinanakuzi buriya. Ndekure igare nigendere mwana. Njyewe ndanakuzi bro. Ndekure igare Uri nigendere. n'umujura wowe. Ah, mureke. N'ibitoki by'abandi ngo niwe Ako wabyibye. tutonyara kunkoraho. Kandi njye barabimbwiye mwana, igare ni iry'uyu. Bwana muyobozi, munyamakuru, wankorera n'ubuvugizi rwose. Ariko iki Wowe se? oroshya, Noroshya iki se? oroshya Ako amahane. mvanaho kamera Oroshya hasi. ntabwo nyikura. Mvanaho kamera. Oroshya amahane, ikibazo Iki se? ikibazo kirakemuka. Iki? Wowe nyirizina, wowe nyirizina, niba umaze iminsi utabana n'uyu mugabo. Njye ntabwo nabanye nawe, nari Ntabwo njye wabanye nanamuzi. Sinanamuzi nuga. None se ubu ari kugutekaho imirimo? None None se se ubu n'umugabo ngubu njye Ariko mwabanaga Ako twabanye hehe? Ntabwo mwabana. N'umugabo arabizi. Mayindi yose wabakodeshaga arahe? Mwajye mwereka None se kuri. Nanjye nubwo uvuga oya, ubu ngubu ari kugutekaho imiriko se? Wanasa. Double Seven TV twataye inkuru nyinshi. Wowe urumva hagati y'aba ngaba ko ari babiri, iri gare ryaza gutwara nde? Uyu nguyu.